Oya, ntabwo wabikora, ntukajya umbeshya. Cyane, ukuri pe. Ase ko ntabwo nzi njye hano baranzi, baranzi pe. Njye ngira umutima mwiza. Zamura gake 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 gake. Ndi kubabara. Ni uri kubabara? Yego. Nyine humura, arakira. Nguhuyireho se? Nguhuyireho? Arakira, arakira disi we. Ntabwo ntukongeye kwivurisha kandi mpari. N'ubu mbeshya we, ntabwo waza kumfasha usohoye ibintu wabikora. Kuri wowe ntacyo rwose ntagukora, n'Imana irabizi. Mbabarira aho ngaho muvuze gutyo, ndabizi mama mufite icyo mushaka. Oya shange, ni inyangamugayo sha, ntabwo nzi koko. Ni ubwa mbere kweli. Oya shange, ni inyangamugayo, ni ukuri kw'Imana. Umukobwa mwiza, ndagukunda, ngenda kwemera, ngenda kwiyemerera, ntacyo ntagukora wowe, ntabe na kimwe rwose, ni ukuri ntabe na kimwe. Sha, Hose hose wageze. Ariko twumva n'ukuboko kuri kundya hano nicariye, cara hano gufate, ndumva n'ukuboko kuri kundya mwandi, ikomeza umwandi n'ijosi ryavunitse ariko. Ijosi? Yego, nkanda ku ijosi, ndi kumva ndi kubabara. Ijosi se riravunika? N'umutwe uri kurya, mfata ariko mfata. Ego. Nyine mfata neza. Nuko. Fata neza ariko wowe nkire suko wikanga, nyegera ariko biti ufite ubuhe bwoba? Oya. Oya, humura, nta kibazo. Humura se, si waje kumfasha ngo nkire? Ese si wakize? Nyine mfasha, nuse urajya he? Nyegera, ufite ubuhe bwoba? Ko mbona ufite ubwoba, tuza, humeka, ufite ubuhe bwoba? Mera neza, nta kibazo. Njyewe njye ntabwo bimenyereye ibi. Nibiki se, ibiki? Bimenyereye. Ufite ubwoba bw'iki? Oya, Nyegera, ufite ubwoba undi bite? Ariko njyewe nyine ibi ntabwo nari mbimenyereye. Nuse ubaye iki? Ubaye iki ko mbona wapanitse? Nabirenze, humeka. Nuse uko uyivanye. Tuba tumaze n'igihe tutabonana, nkubona wigendera, ntuza ngo unansuhuze, kandi mba ndaha mu nzu jyenyine. Si ko mu rugo baba badahari se? Wajya uza ukanganiriza ariko, sibyo? Njye nanjye ndi nyango, ntabwo njya mbikora ibyo, ntabwo njya Ibiki mbikora. se ko wagize ubwoba? Ariko be, humura. Niki se? Njye barambujije. Ufite n'amatuza meza semera neza. Reka reka. Si kuri kwegera hirya, ufite ubuhe bwoba? Uyu nawe usanga ureba, ariko ndeba mu maso, nta kibazo, humura. Aho basi nyereka amatuza yawe, sibyo? Byonyine gusa, byonyine, nta kindi musaba. Ntacyo ariko. Nyine mera neza, si ko ubona ufite ubwoba? Ubuse bankubise. Bande se? Mu rugo ntabahari. Njye naje nje kugufasha, wari wavunitse, ndakumasura kira, byose nabigukoreye. Ntabwo nakize, ariko mfasha. Ibindi se ukeneye ni ibiki? Nyegera nyine, nyegera umfashe. Ehe, hanyuma? Mfasha. Ngufashe Mfasha. iki? Nyine ibi byose ndabikeneye. Munsi ipantaro yanjye ko ndabikoraho. Nyine mfasha, uretse gato nkwereke, uretse nkwereke, uretse nkwereke Ipantaro ibyo yanjye. nshaka. Njyewe nta buryo upfunda ipantaro. Se wamfashe? Oya, njyewe nundi wapi, njyewe rwose barabambwiye. Ntugapanike ibintu. Barabambwiye, dore nuko oya, reka da, ushwi. Oya. Turajyana. Urambaza iki? Ipantaro yanjye ko ari iyanjye n'iyawe? Dore kandi ko barabambwiye, shakira ahandi njyewe. Oya, ariko se wambabaje? Kare, kare. Ngwino ariko. Njye Ngwino, sinakubwiye ko mu rugo badahari. Njye sinabikora yewe, reka reka. Wajya Ipantaro yanjye urayibona iki? utaje. Reka reka. Barabambwiye ngo mwakoze inama, dore kandi ko ibyigiwe ntabwo nari mpari njye, ariko njyewe nanjye ngira uko nyenga ipantaro yanjye. Ipantaro yanjye reka reka. Wajya ureka kubidajya, ubu ni ibintu wapanitse bikaze. Nyegera nkwereke. Reka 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 reka. Tureba ko n'ukuguru kwakize. Nyegera Nyine ariko nkwereke. kwakize. Ibintu mfasha, mfata nyine. Fata bigende bite? Nyine tugende mu nzu cyangwa? Mu nzu kwenda iki? Oya, tugende. Bigende bite? Ngwino, ufite ubwoba bwiza. So ubundi uba ugiye he? Ubu bikuzanira birangije. Njyewe sinshobora. Ubuhungu bw'imbwa buracyabaho koko? Ni ukubona hano mu gipangu cyangwa umuntu muzima duturanye, ariko reka. Kuki ushaka gufata ku mapantaro yanjye? Ipantaro ko nayiguriye amafaranga yanjye nayakoreye, urashaka iki ku ipantaro? Turabona ubwo pano bwa ibintu bikaze kukubwira ati meza ibirimo. Ibirimo se ni ntabyo rero nguhaye, shakira ahandi, nanjye aho barahari. Ubuhungu bw'imbwa ngabye. Barabatubwiye n'ubundi, niko batubwiye. N'undi urakabwa, nabibonye mbere yose kuri akabwa, ubwo bwawe nabonye tugihura, akantu umuntu arakiyereka akagaha byose, ariko Rwose bakumbwira njye n'ubundi, njye nanjye nakubonye mbere, njye rwose nyikubona kuri kigabarezi rwose, nubwo ko rwose mutameze kimwe, ariko rwose ni Ubundi ubwo bwawe nabonye karabona, nanjye sinzi impamvu nakomeje kumwiba, nawe two byibura uzahinduka ukaba umuntu, ariko n'ubundi ndabona urukirimbwa. Si umbwira ngo nzi do, ndakuraye ku Imana ihoraho sha, rwose ntabwo uri muzima, ntabwo wuzuye, ndagiye nyine. Nta n'icyo uzimarira, ikintu umukobwa yereka kikagenderaho. Navuka mbonye umuhungu w'indwi. Thank you.